Murakoze cyane, nitwa Mugisha Olivier nk'ibisanzwe. Uyu munsi mbere y'uko ngira icyo mbabwira, nifuje kubasaba ko mukora subscribe, mukasharinga, mukabiha bagenzi banyu kugira ngo turusheho gukura. Uyu munsi nabazaniye ijambo rivuga ngo how to grow spiritually. Ngiye kubagezaho imfunguzo eshatu zibafasha gukura mu mwuka. Mbere y'uko wenda twinjira muri izi mfunguzo eshatu, hari ibibazo nibajije, ndavuga ngo ibi bibazo ibisubizo byabyo twabibona mu cyo twita gukura mu mwuka. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo ni gute wumva ijwi ry'umwuka wera? How do you hear the voice of the Holy Spirit? Ndagerageza kujya mvangamo n'icyongereza kugira ngo murabizi ko ndi ahantu abantu bakoresha icyongereza, so nabo bizajya biborohera kuba babyumva. Icyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ni gute ukomeza impano zawe z'umwuka? How do you strengthen your spiritual gifts? Ikibazo cya gatatu ari nacyo cya nyuma nibajije, ni gute utangira cyangwa ukura mu gukorera Imana? How do you start or grow in ministry? So ibi bibazo byose iyo ubisesenguye ukabyinjiramo, bikomoka ku cyo twita gukura mu mwuka cyangwa spiritual growth. Iyo ukuze mu buzima busanzwe, iyo umuntu ari umwana, iyo akuze ibintu bigenda bihinduka, ingingo z'umubiri zigenda zikura. No mu mwuka iyo ukuze hari ibintu bigenda bihinduka mu buzima bwawe bwa buri munsi. Gusa gukura ni igikorwa cy'umwuka wera, is the act of the Holy Spirit. Gusa hagasabwamo umwuka wera akagusaba uruhare rwawe. Your participation is needed in spiritual growth. When you're in the process of growing spiritually, the Holy Spirit is the owner of that act, but your participation is needed. So hari ibintu byinshi twavuga byagufasha gukura mu mwuka, gusa nkeka ko ngiye kuvuga ibintu bitatu cyangwa ni imfunguzo eshatu zakingura urugi rwo gukura mu mwuka mu buzima bwawe. Nubwo ari byinshi twavuga kuri icyo kintu, ariko ngiye kuvugaho gusa ibintu bitatu by'ingenzi. Mu cyongereza ni three keys to spiritual growth. Urufunguzo rwa mbere ni ijambo ry'Imana, the word of God. Ni rwo rufunguzo rwa mbere mu mfunguzo eshatu nabateguriye zidufasha gukura mu mwuka. Iyo usomye Zaburi igice cya mbere cyangwa Zaburi ya mbere kabiri kugeza kuri gatatu, reka amasome nihuse ya Zaburi. Yes. Reka dusome igitabo cya Zaburi. Tugere vuba dusome Zaburi rimwe. Zaburi ya mbere igice cya mbere dusome kabiri na gatatu. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya. So iri jambo rya mbere cyangwa urufunguzo rwa mbere mu gukura mu mwuka dusanze ari muri Zaburi, twasanga ngo bene uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ibibabi byacyo ntibyuma ahubwo bihora bitoshye, kandi icyo azakora cyose kizarushaho kumubera cyiza.
So iyo uzi ijambo ry'Imana ubufite urufatiro rukomeye ubufite icyo twita mu cyongereza solid foundation aho wakubaka ubuzima bwawe bw'umwuka kandi kumenya ijambo ry'Imana ndi kuvuga ntabwo ari nk'uko nsomye verset biblique imwe ntabwo ari ugusoma umurongo wo muri bibiliya oya ntabwo ari ukwicara imbere ya padiri cyangwa pasiteri akakubwira ijambo oya ntabwo kandi ari ukureba video nk'iyi ngiyi ndi gukora ngo urebe uvuge ngo nize ijambo ry'Imana oya iyo tuvuze kumenya ijambo ry'Imana ni ukwinjira mu byanditswe ugasoma imirongo n'imirongo ibyo nicyo twita kumenya ijambo ry'Imana kugira ngo ube wubatse kuri rwa rufatiro nababwira uri solid ku buryo ubuzima bwawe bw'umwuka budahungabana ahubwo bugakomeza bukura ukava ku myaka 10 y'ubukure ukageza kuri 20 ukageza kuri 30 understanding igenda ihinduka so iyo kumenya ijambo ry'Imana nkuko nababwiye ngo ni urufunguzo rwa mbere mu mfunguzo eshatu nabateguriye uyu munsi kumenya ijambo ry'Imana hari ibintu bikurikira ngiye kubabwira bigera muri 5 bizana mu buzima bwawe bw'umwuka cyangwa mu buzima bwawe ijya mbere bizana gushorera imizi neza mu Mana iyo ufite ijambo ry'Imana cyangwa iyo uzi ijambo ry'Imana warisesenguye ukaryinjiramo bigufasha gushora imizi in deep mu ijambo ry'Imana ijambo rya kabiri cyangwa ikintu cya kabiri bikurindira mu gihe cyo kwiheba cyagihe uba wumva wihebye ijambo ry'Imana rirakurinda kuko ijambo ry'Imana iyo warisomye ukarisobanukirwa kuri nababwiye mu kanya ririmo uburinzi mu gihe wihebye mu gihe uri mu bihe wumva bikugoye ijambo ry'Imana ryonyine riragufasha cyangwa riraguhumuriza mu gihe ugowe ijambo rya gatatu riguha imbaraga zo gutsinda ibigeragezo mu by'ukuri iyo winjiye mu ijambo ry'Imana neza ukaryinjiramo uryinjiyemo ugasoma bibiliya ukumva ibyanditswe cyane usanga ibintu biri kukubaho utari uwa mbere utari n'uwa kabiri yemwe birashoboka ko waba umaze igihe runaka utabyara waba umaze igihe runaka byaranze ugerageza ubuzima bikanga mu by'ukuri iyo usoma ijambo ry'Imana usanga atari wowe byabayeho wenyine ahubwo ugasanga abakubanjirije byaranababayeho mu buryo budasanzwe ijambo rya kane ni ukuguha umucyo wo kumenya kumva ijwi ry'umwuka wera kuguha umucyo to clarify ukuntu uzajya wumva the voice of the Holy Spirit ijambo ry'Imana iyo umaze kurisobanukirwa iyo urihaye umwanya nk'umuntu ushaka gukura mu mwuka rituma usobanukirwa kumva ijwi ry'umwuka wera ukaritandukanya n'andi majwi kuko abantu benshi muri iki gihe bumva amajwi yandi atari ay'umwuka wera ariko kuko batinjiye mu ijambo ngo baryinjiremo cyane bagakurikiza ayo majwi yandi mu by'ukuri atari ay'umwuka wera ariko iyo wasomye ijambo ry'Imana biba clear audition yawe imyumvire yawe kumva ijambo kwawe kumva ijwi rya mwuka wera birakorohera biba clear thank you ijambo rya nyuma kumenya ijambo cyangwa gusesengura ijambo kuryinjiramo bikuzanira ni ukugukomeza ugahagarara ukomeye mu bihe bikomeye hari abantu benshi baba ari abakristo kandi wabareba ukabona ari abakristo beza ariko kuko batasomye ijambo batasesenguye ijambo batamenye ijambo haza ibihe bikomeye bakagamburura mu makuba haza amakuba menshi ibintu byaba bibacanze babona bayobewe bakabivamo bakihakana Imana kubera iki kubera ko batasomye ijambo urufunguzo rwa kabiri rero urufunguzo twise amasengesho prayer reka dusome tudatinze mu rwandiko Pawulo rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike
ibice bitanu umurongo wa cumi na karindwi haranditse ngo musenge ubudasiba. Musenge ubudasiba. Iyo wumvishe iri jambo gusenga ubudasiba, akenshi wumva ari ibintu byoroshye, wumva rwaba ari urufunguzo rworoshye buri muntu mu by'ukuri w'umwizera yakagombye gushobora. Ariko abantu benshi ntabwo babikora, ntabwo babikora. Ubundi urufunguzo nta bintu byinshi nduvugaho, ahubwo ndababwira gutya ngo amasengesho ahindura ukuremye. Mu by'ukuri hari ibintu nkunda kubwira abajene, urubyiruko rwo mu madini atandukanye, numva bababwira ngo umubiri wabo urahinduka, ni ukuvuga ngo bararikira, bagira marari, abona umukobwa akamwifuza. Mu by'ukuri ni natire, ni ko umuntu aremye. Ariko ikintu amasengesho akora, ahindura uko wowe uremye, kandi agacisha bugufi, akagucisha bugufi ukagendera mu mugambi w'Imana. Ibyo Imana yakugambiriyeho cyangwa umugambi Imana yagambiriye ku buzima bwawe, amasengesho ni rwo rufunguzo rwonyine rugucisha bugufi, ntugende uko ushaka, ahubwo ukagendera mu mugambi w'Imana, kandi ukanashobozwa kutayoborwa n'icyaha cya kamere. Mu cyongereza nibyo twita ngo subject the desires of the sin nature. Ni ukuvuga bigufasha kutayoborwa n'icyaha cya kamere, icyaha karemano, ni biriya natangaga ku haruguru. Mu by'ukuri muri wowe waremwe uri umusore cyangwa uri umukobwa, ubona igitsina mutandukanye ukacyifuza, kikaba ari icyifuzo nyine wumva bikuremyemo, ntabwo ari ibintu wishakamo, kuko unabishatse kutabishaka ntabwo bikunda. Ariko amasengesho nicyo kintu cyonyine kikumanura, kikagukakaza, ugatuza. Mu by'ukuri ni ukuvuga amasengesho ndababwiye ngo ahindura ukuremye, ahindura uko wibwira, ahindura imitekerereze yawe. Amasengesho mureke tuyakunde nk'urufunguzo rwa kabiri ukuyeho ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. So urufunguzo rwa gatatu ni urufunguzo abantu muri iki gihe batagiha agaciro mu by'ukuri, ariko ni urufunguzo rukomeye rwitwa guterana kwera, cyangwa gathering, cyangwa fellowship. Guterana kwera cyangwa fellowship. Reka dusome mu Baheburayo, ibice icumi umurongo wa 25, twumve icyo Bibiliya itubwira. Abaheburayo ibice 10:25 haranditse ngo twe kwirengagiza guterana hamwe, guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera mube ariko murushaho kugenza mutyo. Murakoze cyane. Mwumvishe ko guterana kwera it's like a biblical command, ni itegeko duhabwa n'ijambo ry'Imana, guterana kwera. Iyo umaze kumenya ko nta mbaraga ziri mu nyubako y'urusengero, ubundi nkunda kubwira abantu, ubundi imbaraga iyo bavuze guterana kwera, we kuzajya wumva kiriya kinyubako musengera mano, iriya nyubako mu by'ukuri nta mbaraga ifite, ahubwo imbaraga ziri mu guhura na bagenzi bawe. Aho mwahurira hose mugiye guterana kwera, nibyo bifite agaciro kurenza inyubako mwaba mugiye guhuriramo. Ni itegeko rero duhabwe n'ijambo ry'Imana guterana kwera. Ni ukuvuga Bibiliya ntabwo idusaba guterana kwera, ahubwo iratubwira ngo uko wa munsi urushaho kutwegera, turasabwa, dutegetswe guterana kwera. Nuba uri umukristo udaterana amateraniro yera cyangwa udaterana n'abandi, uzamenye ko uri guhomba. Hari ubona izanwa no guterana kwera. Iyo uteranye n'abandi bizera, n'abandi ba Kristo,
hari inyungu wungukiramo. Ni inyungu eshatu, ni nyinshi ariko reka mvuge inyungu eshatu ziva mu guterana kwera. Inyungu ya mbere ni ugusobanukirwa ibyo utazi, cyangwa mu cyongereza bakoresha wakoresha termi yitwa accountability, gusobanukirwa mu by'ukuri ibintu byose uko tubizi muri sosiyete zitandukanye n'abanyeshuri mu ishuri biga bigira hamwe, ariko kumva ngo umwe hari ibindi byinshi azi akajya gusobanurira abandi. Bishatse kuvuga ngo no mu guterana kwera, naho mu guterana kwera habaho ikintu cyitwa accountability. Iyo uterana n'abandi hari ibintu bihishe, hari ibintu biri hidden ugenda uhishurirwa bitewe n'iki n'ubusobanuro wagiye uhabwa na bagenzi bawe. Icya kabiri, usubizwamo intege, uba encouraged. Usubizwamo intege gute? Hari igihe haza nk'ikintu runaka kibahungabanya spiritually, ariko iyo uteranye n'abandi bantu bizera, mwizera ibintu bimwe, mu by'ukuri usubizwamo intege ukavuga wow, niba if this person can handle this, I can do it better even than him or her. So bishatse kuvuga ngo usubizwamo intege iyo uterana n'abandi. Ijambo rindi ni ubucuti, friendship. Abantu benshi ntabwo baha agaciro ubucuti, ariko mu guterana kwera, kujya muterana muganira, mwungurana ibitekerezo, muvuga zaburi n'ibihimbano by'umwuka, havamo ubucuti bukomeye, kandi ubucuti nabwo buri necessary in mu kwizera cyangwa mu buzima bw'umwuka kugira inshuti. So ni ibintu byinshi wungukiramo. Hari umuntu ugeze utanga urugero aravuga ngo ufashe amakara ari kumbabura yose yaka umuriro, ugafata rimwe ukarikuramo ukarishyira ku ruhande, aravuga ngo iryo washyize ku ruhande rirazima, ariko ya yandi ari hamwe nubwo yaba konje agenda afata ubushyuhe n'umuriro, bikarangira ya yandi ari hamwe akomeje kwaka, kandi rya rindi washyize ku ruhande mu by'ukuri ryo ryazimye. So ndagushishikariza kwita cyane kuri izi mfunguzo nguhaye eshatu zo gukura mu mwuka. Three keys to spiritual growth. Niba ushaka gukura mu mwuka, if you want to grow spiritually, you have to take care of these three things I'm talking about: the word of God, prayer, and fellowship. Ibi bintu uko ari bitatu, ijambo ry'Imana, gusenga, ndetse no guterana kwera, ni ibintu ugomba kwitaho buri munsi. Ijambo ukaryinjiramo ugasenga rwose, amasengesho akaba part of your life, ukagira ikintu cyitwa guterana kwera. Ibi bintu nubikora, ubuzima bwawe bw'umwuka buzakura, uzabona uva ku rwego rumwe ugera ku rundi, kandi ndabizi umunsi umwe uzavuga ngo wow, hari umunsi numvise ijambo ryamujije mu mwuka. Murakoze cyane, turabakunda, kandi tubategurira byinshi tuzajya tubagezaho. So mu gihe utarakanda hariya hasi ubona akabuto k'umutuku kanditseho subscribe, hakande kugira ngo ibintu byose dukora cyangwa ibyigisho byacu tuzajya tuzana abakozi b'Imana batandukanye ujye ubasha kubibona, ukande kukazogera kugira ngo bijye bikugeraho mu ba mbere, unabisangize inshuti zawe, ukande kuri share, ubyohereze inshuti zawe nyinshi, no muri comment ibyo ubona bitagenda neza wandikemo kugira ngo tubikosore. Turabakunda cyane. Ryari ijambo ry'Imana ry'uyu munsi mugezweho na Olivier Mugisha, muvugabutumwa uhamagaye gukora online muri iki gihe. Turabakunda cyane, bye.